Nongeye kubaha ikaze aho muri hose kuri Puresi, nizere ko amahoro y'Imana akomeje kuba yabana namwe muri make. Rero guys, rero ni iby'igiciro gikomeye cyane kuba ugeze kuri iyi video, ariko banza usome iryo tangazo. Niba ufite impano yo gukina filime, ndagira ngo uduhamagare cyangwa se utwandikire kugira ngo impano yawe nawe ibashe kuba yazamuka, nawe ugere ahantu hashimishije nk'abandi. Kuko guys, muri make ubu ngubu turi kwakira abakinnyi, dushobora gutegura filime, kuko hari filime ebyiri dushaka gukina. Niyo mpamvu rero dushaka abakinnyi cyane kugira ngo tubashe gusohora filime zacu, kugira ngo turebe ko twashimisha Abanyarwanda. Muri make ikinzanye aha ngaha rero, kuko filime zanyuze no gusohoka, ndagira ngo muhitemo ikintu kimwe. Dufite filime zigera kuri ebyiri, ndavuga ndibanda ku zo muzi cyane. Hari iyo bita Umukire Miliyoneri yabanje, hagakurikiraho The Homeless Girl. Muri make icyo dushaka ni ukugira ngo mutubwire ese ko zose tuzifite. Mu by'ukuri reka mbanze nababwize ukuri, filime y'Umukire Miliyoneri murabona twe tugeze kuri saison ya kabiri, dutegereje iya gatatu, noneho tuza kuyibura. Mu by'ukuri ariko rwose twanze kubikora, twabonaga umubare w'abantu bayirebaga bagabanyutse, turavuga ngo kugira ngo na babandi bagiye tubagarurire ibyishimo, tubahe ibyo bashaka, duhita dukubitaho The Homeless kugira ngo nabo babashe kwishima. Rero dufite ibice bigera kuri 300 by'Umukire Miliyoneri, uri kumva ko bizagera kuri saison ya kane. Ibyo bice nabyo byiteguye gusohoka mu minsi iri imbere. Hari na The Homeless ibice 600, ibyo bice 600 nabyo bikeneye gusohoka. Ese koko guys, mu by'ukuri muri make ari Umukire Miliyoneri na The Homeless, ni igiki ushaka kugira ngo abe aricyo tubaha? Kuko twaravuze ngo ntabwo twapfa kubaha ibyo mudashaka, tugomba kubahitishamo mukabanza mwatubwira ese ni igiki mukeneye. Mu by'ukuri guys rero ubwo umubare uriganza muri comment, nimbona higanjemo ngo Umukire Miliyoneri, ubwo ndamenya ko ariyo mushaka. Nimbona higanjemo The Homeless, ubwo ndamenya ko ariyo mushaka. Mwe muhitemo filime irimo ubutumwa yabaryoheye kugira ngo tubashe kubaha ibintu byanyu mushaka mwifuza. Guys rero njyewe ndabakunda, mbahoza ku mutima. Rero Alice yavuze ijambo rikomeye cyane, yambwiye ko ngomba kuribabwira kubera ko sayizi ubu ngubu ndi intumwa ye. Yavuze ngo buriya ngo ari hafi yo kubabwira ibintu yaciyemo, ariko ibyo bintu ntabwo yari yabimbwira. Nkamwe nk'abafana ngo mwitegure ku itariki 6 z'ukwa kane, tutarajya mu cyunamo, ngo azabibabwira, azababwira ubuzima yaciyemo bwose. Ngo ntabwo byari byoroshye cyane, ntabwo byari byoroshye pe, kuko we ari hafi yo kubateguza filime, ibiki n'ibiki, ubuzima bwose yaciyemo akabubabwira. Mu by'ukuri icyo ngicyo nkubwiye ngo ibintu agiye kubateguza ni filime agiye gukina. Kubera ko guys rero reka mbanze nakubwiza ukuri. Mu by'ukuri izi filime dukina ni ibintu byatubayeho cyane, ni ibintu byatubayeho pe. Ni uko twavuze ngo reka tubashyiriremo ibintu byose twaciyemo kugira ngo namwe mutazabigwamo, cyangwa se nimubibona n'ahandi muzamenye ko ibyo bintu bibaho. Mu by'ukuri ubuzima bwose Alice yanyuzemo yabuciyemo. Rero guys rero reka mbashimire, mbabwira ngo mwitegure ku itariki 6.